W'igisambo n'umugabo w'igisambo biragatsindwa. Ariko buriya aha. Ntabwo mfite. Ampaye kize cya gikwiye none akababarira ese gikwiye he? Wifata, jyana mu Ako nizere ko ari iguze ariko. nzu. Ngenda naguze 10. Keretse ambabarira usanga ntabwo mbuyobe wasanga ari ahantu. Cya kigabo kigiye kare ubu kirayitse. It's about to go. Apfa kuyabika nyine nakunda ariko abagabo b'ibisambo Mana yanjye! Mwiriwe? Yego. Nta mugabo w'igicugu ciwe wikorera neza. Amagare kakubwira utanukije. Ndakubajije ngo nta mugabo w'igice wikorera ameza uguciyeho? Umva, nta gice kiba hano. Njye simbizi niba ari umugabo wawe. Icya mbere ni uko mbonye Umuntu umugabo muzima w'igice bigice bigenze. unyibye ameza. Umuntu muzima bigice bigenze bite? Wa mugore we, ntunshyushye imeza yanjye, irambabaje. Wa mugore we, nta mugati utaha ngaha wiyamye n'undi munsi. Ngo uranyiyamye umuntu nkanjye? None bivuze iki se ku buryo natakwiyamaga umuntu? None sinze gushaka ameza yanjye. Uje gushaka ameza yawe ubaza ati nta gice kije kikorera. Nyine nuko ari igice kije kiyikoreye. Nta mugati. Umugati se nicyo gice cyonyine Nta mugati kiba hano? nabonye uza. Hano hari umuntu w'igice waje utwaye ameza yanjye. Upfa tuza. Kandi ndayashaka. Twumvikane, ibyo bintu uri kwita igice hano nta gice kiba. Winjiye mu nzu wasangamo umugati. Wasanga Umuntu cyataye w'igice. cyagiye, ubwo wasanga cyagiye. Ariko abagore b'ikikemuranasuzugura ko reka karaza ngo mwiriwe Nawe nukomeza gushyigikira igice cyawe cyanyibye, nawe turabajyana. Nawe turamujyana, unjyana he? Kugufunga kubera ko banjyaniye Kubera ameza. ko banjyaniye kwa ribu. Ntaguhazi se? Ntaguhazi kuri ribu urahayobewe so ni nkeya ye ngo igice cyantwariye ameza. Cyatwaye nyine. Uragenda uvuga ngo iki? Uragenda uvuga ngo Ndagenda mvuga yuko umugabo wawe yantwariye ameza. Uje uvuga umugabo cyangwa uje Ni uvuga igice, ni igice, tugenda twari igice Ugende kuri cyantwariye. ribu hari igice cyantwariye ameza, baze basake mu nzu barebe ko hari igice bahabona. Aho urubahuka ugafata umugabo wawe ngo ni igice, mbega agasuzuguro! Ngo mwiriwe, ngo nta gice kinyuze cyikoreye ameza. Umva, nimba ari meza yawe uvuga bibye, ntabwo yayizanye ubu winjiye mu nzu wayisanga. Kandi yaje mo aha ngaha muri iyi nzu namubonye. None uriya Ariko kuki singaye ameza yanjye, ahubwo ntayazanye. Rwari ameza. Bereza urandebera, sinabivugaga uri kumakanya. Nanjye ndi kurubura. Singaya. Uru uruce, uru uruce. Ese nafashwe? Nafashwe ra? Ese ko utambwiye ko ahari? Ese wari nitwa ruvuye no kuyagura? Oya, yayibye, nabikubwiye wanga Yikoreye kubyumva. ameza ngira ngo ruvuye kuyagura. Njye nabikubwiye wanga Kumbe cyari kubyumva kivuye ko no kuyibye. kayibye. None yaraje kureba ko nagiye nkayatwaye. Ndahajyana imeza yawe amahoro atahe. News at this moment. T News. Ndava aha ngaha batakujyanye. Oya, ntibamujyanye. Kumbe niko kanyibiraga amakariso, mwabura amakariso y'ababo we. Si bamamaga modesa se? Jesus.